Efrem, bijyanye n'amafaranga se muri Rayon Sport biteye bite? Ikipe ya Rayon Sport bimaze igihe bivugwa ko bari mu biganiro na kampani yitwa Jairati ikorera muri Tanzania ariko y'umunyafurika y'Epfo. Ni kampani yahaye Gasogi amasezerano y'imyaka 5 ndetse na Kiyovu Sport yabahaye 2 n'igice miliyoni 2 n'igice z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo mugabanyije buri mwaka mwakumvayo ikipe ya Gasogi na Kiyovu Sport zizajya zihabwa. Iyi ni kampani iri mu biganiro twabigarutseho byinshi by'iyi kampani, uburyo yinjiye, uburyo hari umuntu wayizanye ariko kubera ziga Kenisi akahita yihuza na Kenisi akaba ari we ujya muri APR ujya muri Rayon Sport, aza guhura n'umuyovu hano mu Gisimenti nawe aravuga ati Kiyovu yanjye nayigomba kuryaho, hita isinya byihuse isaba data z'abafana, Gasogi kazitanga, Kiyovu nayo ikazitanga, bajya muri APR bagirana ibiganiro n'ubuyobozi bukuru bwa APR aho bashobora kuyiha miliyoni y'amadolari ngo ni hafi miliyari n'igice ku mwaka y'amanyarwanda, ariko APR ikaba ikigenda gake kuko yari ikiri muri test ya Joma, iyi kampani bashakaga gukorana. Buriya namenye amakuru ko batarasinya na Joma, ariko ngo APR yiteguye kujugunya Joma ngo ntiyabona aya mafaranga ngo ijye mu bintu bya Joma. Jairati irakwambika kuva kuri 0 kugera kuva ku isogisi kugera ku ngofero. Rayon Sport rero nayo baraganiriye, irifuza ko amasezerano yatangira umwaka utaha muri aya maekipe yose yatangira na season itaha, kandi icyo gihe Rayon Sport cyayibera imbogamizi yaba ari Kwesa, kandi Kwesa nayo irasozanya n'umwaka utaha. Sinzi niba bifite aho bihuriye, ariko ku munsi w'ejo komite ya Rayon Sport yose mu masaha y'umugoroba Hitimana yagaragaye ahakorera RGB, Rwanda Government Board. Hari byinshi byavuzwe ko basabye RGB kubongerera andi mezi, ko hari ibyo bataratunganya mu nzibacyuho babahaye ko babongerera inzibacyuho, cyangwa se niba hari aho bihuriye nuko gusinya kw'iyi kampani RGB bahe go ahead kuko harazamo ibintu bya Skol. Ariko Rayon Sport biteganijwe ko muri hoteli yegeranye n'ibiro byayo hano mu mujyi, byari biteganijwe saa 6 yagombaga gusinyana na Jairati. Iyi Jairati ikazajya iha Rayon Sport ibihumbi 700 by'amadolari ya Amerika buri mwaka, bagasinya amasezerano y'imyaka 5, hanyuma Rayon Sport igahita ibaha 10% bakimara gusinya aya masezerano. 10% y'ibihumbi 700 by'amadolari ni nangahe Hitimana? 10% by'amadolari ibihumbi 700. Amadolari ibihumbi 700. Amadolari ibihumbi 700 y'ubwayo se. Ko APR yo bazayiha miliyoni. Amadolari ibihumbi 700 reka dukube. APR bazaya menshi kutariyo. 10% bayizanye n'uburyo badirinze. 10 kugabanya 100 ni miliyoni 103. Ubwo nizo bazajya babaha ku mwaka. Oya niyo bahita babaha. Ibihumbi 700 by'amadolari ya Amerika. 10% yayo ni miliyoni 103 gutyo. Niyo bahita babaha uyu mwaka. Ubu ngubu bakimara gusinya. Asaidia. Ayo ni amafaranga meza atarigeze atangwa n'undi muterankungu wari we wese muri iyi siporo nyarwanda, ariko akirimo utugobeko. Kimwe mu byabanje kugorana nuko umwe mu bayobozi yifuzaga ko iyi kampani muha urwandiko ko ari we wayizanye,
bityo komisiyo akazajya aba ari we uyihabwa. Ibyo byabanje kubitinza cyane, byarangiye se basi batayimwanditse kuko hari umuntu wo hanze nawe wabizanye, ariko uwo muntu wo muri komite akavuga ati okay, uwo hanze yabazanye mu Rwanda, ibyo ni ibyanyu, ariko nanjye muri Rayon Sport munyemerere ko ari nge wabazanye. Bakamwe batari ko wowe twarakwishakiye ni wari unatuze, icyo ukora ni ugusinyana natwe, urashaka ko bazajya bagwa komisiyo gute? Icyo sinzi, umuntu wayamaye kuri table sinzi aho bakigarukirije. Ubwo se haba hari mu mpamvu kubera utubwiye ko ari umwe mu bayobozi bashaka kongererwa igihe? Nabyo ntabwo tubihamya, ni ibyavuzwe ko babwiye RGB ko hari ibyo batarakemura, yabongerera igihe bakabikemura, ariko nta mwanzuro ubwo bizasaba ko turacyashakisha RGB niba bazongererwa, niba batazongererwa, niba mu kwezi gutaha bazatora, niba batazatora. Hanyuma indi mbogamizi, akandi kagobeko, nuko muri aya masezerano, nuko reka mbanze nge muri background, amasezerano ya Rayon Sport na Skol azarangira muri 2028. Muri ayo masezerano harimo ko Rayon Sport mbere yo gusinyana n'undi muterankunga bagomba kubanza kuvugana na Skol. Skol yabahaye ayo guhemba ejo bundi twabigarutseho, ariko muri Skol iyi nkuru ntayo bazi. Ese Skol yabidashaka Jairati? Skol iravuga ngo turifuza n'abandi benshi baza tugafatanya ikipe, ariko ibiganiro biba bigomba kubaho. Ariko Rayon Sport ntiyigeze imenyesha Skol iby'uyu muterankunga. Impungenge rero aho ziri nanga ko Jairati yemera kukwambika ukanasinyana ko izajya imbere, Skol ntibahita bashwana? Question mark. Ibyo ni ibintu automatique, kuko Skol ntabwo icyambere urumva nta communication yabaye, kuko ntabwo bajya imbere. Simpamya ko bajya imbere bose kuri Jazz, kandi Jairati simpamya ko nayo yareka gusinya kujya imbere n'ayo mafaranga angana gutyo, kandi simpamya ko yaba ntoya kuri Skol kuri cya Skol kingana. Jairati yaje mu Rwanda ikora ubushakashatsi, imara ukwezi hano hafite abantu, ifite n'umuntu uri hano bahagarariye, urumva? Nyuma yo kwiyemeza gushora imari mu Rwanda, basanga ekipe yitwa Rayon Sport ni vi, urumva? Sanga na amata bashyiraho, bareba ibintu byose, nese ko ari igira abafana kuri stade, bareba ibintu byose, baboti iyi kipe itegura Rayon de ikuzuza stade, nicyo tuba dukeneye, niho twamumariza ngo nicyo tuba dukeneye, tuyuzuza Simba de yuzuza stade, dukeneye ikipe nayo yuzuza stade imbere y'ibihumbi 45. bavuga bati nibageze izina ry'uriya muhaya wa Bukoba mu ntara y'Akagera hafi yo mu Rwanda, uyikuriye ni wakomoka, urumva? yigaragaza yari abati dore umuterankunga mukuru, asuhuza abafana muri stade, abantu bamureba nicyo bashaka, ngo yababwiye ati mwitegure Rayon de ni Simba genda yizana nyuma ya Yanga ni Simba de, ati ni Simba izaza kuri nizaza kandanda barabishatse na Simba nayo yakwakira Rayon da, kuko Rayon ntabwo izaba ari iyi nsiye nyuma ya sezo, azaba hari intwaro hatari, urumva? ni Rayon ishobora gukina kuri Simba de Dar es Salaam muri Rukaka. So baje nahamuriwe kubwo basinyaga na Gasogi na Kiyovu, Joseph Rwegasira, nashatse amazina nayo Joseph Rwegasira ngo urumva? Niko ko baje naha bahura na Rayon Sport, ariko basinyana na Kiyovu na Gasogi, ntibasinyana na Peri na Rayon, bicanga abantu, ariko burya harimo intambara nyinshi cyane, nuko bizamo ibintu byinshi kugeza naho abantu bamwe bo muri Rayon bashedutse barinjiriye iriya kampani barimo bayibwira ibindi bintu, ariko bigeze kuri aba bacurabwenge ba Rayon Sport nabo baricara baravuga bati icyo tuzi cyo iyi kampani yaje mu Rwanda kandi nitwe ikeneye kurusha abandi, nta bisobanuro yahawe, urumva? Icyo tuzi cyo ntabwo izasinya gukorera hano idafite Rayon,
ntibishoboka ntibazatinda kubona ko bibeshye urumva kuvuga ngo wasize rero usinye na Gasogi dukeneye amafaranga n'ibyo dufite inzara dufite ibibazo ariko nimubareke bazisobanurira bazamenya ukuri kandi tuzasinyana urumva baragenda basubira bajya ngo bamwe bagiye mu Bwongereza abandi basubira Tanzania ariko hashize iminsi nk'ibiri Rayon Sport agiye ibona email y'iriya kampani J-Loti ibabwira ngo gahunda irahari dukeneye ko dusinyana amasezerano dukeneye gukora business namwe mu gihe cy'imyaka 5 dukeneye gukora business n'ikipe y'Imana gabanyaho bandi gatoya imyaka 5 urumva niba muri tayari twebwe turi tayari twahura tukavugana tubwira Rayon Sport irababwira iti nta kibazo ariko kondisiyo ni imwe biraba mu ibanga rikomeye ntimugire uwo mubibwira urumva biraba mu ibanga rikomeye nabo barababwira ngo uretse umuntu bita Kensi wenyine mu Rwanda niwe ugomba kubimenya ko niwe wakomeje gufatanya natwe muri negosiyasiyo zose kugira ngo tuze mu Rwanda uwo rero nta buryo twabimuhisha wazabimenya urumva ariko abandi usibye abayobozi ba Rayon nta wundi uzabimenya barabwira rero bati nta kibazo noneho ibiganiro byatangira mbere harimo kondisiyo ivuga ngo urumva bamenye amakuru ko ngo Rayon APR bayiporopoje miliyoni ku mwaka y'idolari abareba bakavuga bati none se APR isanzwe ifite ubushobozi sibyo ifite amafaranga si ikeneye amafaranga icya kabiri ntiturusha fan base ari n'abaterankunga APR yakaba yarabonye benshi APR irabanga ntabwo irababenga urumva abayishaka ni benshi iyo ntibashaka twebwe ari n'igihe nyine bayishaka wa APR urumva ni ikipe y'ingabo z'igihugu si nka Rayon Sport ntabwo ari yo kwakira abantu bose babonetse bashobora no kuyiyobya nyine kugera mu murongo utaruwaye bati kuki ihabwa amafaranga menshi kuturusha urumva ariko nyuma abayobozi ba Rayon baricara bakora inama baravuga bati kwanza ibisubu nyamwuga ibya APR ntibitureba tuvuge ibiri mu nyungu byacu ntabwo dukwiye kujya kuganira n'abantu tubabwira ibyo bari buhundi ngo APR mwabahaye menshi ibyo ntibitureba nk'abana turasaba yacu ibyo ntibitureba ese amafaranga baduha hari aho yadukura n'aho yatugeza hari icyo yadufasha muri bizinesi ese hari inyungu irimo aho ari cyo twe tureba kuko n'ubundi APR iraturusha amafaranga n'ubundi zahuriye yabarusha n'ubundi zahuriye turusha aho azaza yose aziyongera ku yandi kipe ya leta twebwe icyo tureba niba twahatanaga ku busa turagera he byagenda bite tubonye imari nk'iyi tubonye miliyari kuri sezo byaba bimeze bite isanga Skol isanga abafana bacu isanga abandi bafatanyabikorwa tugiye gusinyana nabo turi mu biganiro ni nacyo kintu Rayon Sport yarikeneye n'ibigo bibiri bikomeye rwose hano Rayon Sport yarikeneye umuterankunga wa mbere ushitura urusha Skol urumva nuko Rayon Sport rero iza kwemeza kwinjira mu biganiro na J-Loti yohereza amasezerano ubuyobozi bwa Rayon burayasoma burayasesengura burayiga nabwo bukora ibindi bishingiye kuri ya masezerano basaba J-Loti bifashishije abanyamategeko bataba no mu Rwanda bazobereye mu masezerano y'ubucuruzi kuko amasezerano ya Rayon harimo Skol harimo ibyo Skol yemerewe harimo iki bagombaga kwiga ku buryo amasezerano aba meza ku mpande zombi kandi bitabangamiye Skol bitabangamiye na Rayon Sport muri rusange so biza amasezerano barayanonosora bashyiramo ibyo bifuza kuri J-Loti
urumva ko Jeruti igikomeye abakunzi bareba bakwiye kumva cyo Jeruti yaporopozaga Rayon Sport mu masezerano n'ibihumbi 700 by'amadolari. ndabona Magnifique atwereka ifoto ye nziza cyane ari mu Rwanda ye aza i Kigali, urumva ura nyiri Jeruti igikomeye abareba bakwiye kumenya ni amafaranga ko muribuka ko aya masezerano akiza twaravuga ngo ubwo ni bya bindi bakora ibikoresho 700 by'amadolari ku mwaka ni miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Iyo miliyari iriyongeraho kubaha icyitwa igikoresho cyose kikenera kugera ku nkweto. Buhagaze gatoya bayemeye 700 se 700 n'urushabana proposal batanga kandi aribo bayasabye ati twe turifuza kuguhaya niyo bifuza kuguha 700 nibo babivuze mu mafaranga mu amadolari kashi amadolari 700 ku mwaka miliyari 700 ku mwaka miliyari y'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka ibikoresho utabibaze Kenzimana rwose ufite uracyafite akazi rwose aha niho wumva umuterankunga umwe afite imbaraga undi ni wowe ugomba kwiruka cyane ni wowe ugomba kwiruka usanga Jeruti urumva Jeruti yaporopozaga Rayon Sport kubaha 700 mu mwaka izajya itanga mu byiciro bitatu. Urumva kambere 300 40%, 20%, 20%, 20%. 300 ijana ubwo niko bimeze se cyangwa 250 ni nka 200 kuko mu ntangira agomba kuba menshi nibwo ikipimiro kuri 5 200 ntabwo proportion yaba ari imeze gutyo ntabwo yaba ari 40 ndumva ari 300 ijana ni gutyo ni 880 rero 40% ubwo ni 300 rero ubwo ni niyo mpamvu twabyoroheje twebwe tuba 300 ijana urumva mu bice bitatu by'umwaka. Yes. Niba guha 300 mu mpeshyi rero ntacyo yabigaye bakaguha 300 mu mpeshyi yagura abakinnyi bose ishaka rwose wenda niyo yahemba aya Skol noneho kuko Skol ntabwo yabafashije kugura hakaza ndi 300 hagati muri sezo mu kwa 12 bagiye gutangira retour nyuma y'amezi 4 nyuma y'andi mezi 2 bigeze mu kwa 3 irindi ijana by'amadolari kugira ngo usoze mu kwa 5 neza kugira ngo usoze mu kwa 5 neza urumva ubwo urumva urongeraho Skol kuko nayo iracyari kugeza 2028 hari n'utundi ifite urumva harimo za Nyanza nande Rayon Sport izaba rwose nta rwitwazo ntabyo kuvuga ngo ikipe niyahembwe mu mwaka niba ufite miliyari wizeye miliyari na miliyoni 300 nabaze miliyari ongeraho Skol ariko kuyikuraho kuko ya 200 ya Skol miliyoni na 200 hari 220 Skol ni 240 ariko akiyongeraho iby'imyenda ubwo nabyo bizahinduka kashi. None ikindi kintu mutazi mugiye kureba abaswere bavuga neza ngo toa pesa upate pesa tanga amafaranga ubona amafaranga mugiye kubona Rayon Sport igiye kuba nko gukama inka ariko nkagira mwe impungenge Karenzi gukamira wavuze ibintu by'ibikoresho siritu imyambaro muzi impamvu Skol ivuga ngo nitwe twambika Rayon Sport nitwe tuyigurira imyenda ikiguzi kugira ngo ibirango exclusivity mu gatuza kandi mu buryo butomoye bugaragara ibyo rero Jeruti izaha Rayon Sport ibikoresho brand zo Skol kuriya dusanzwe tuyibona iyo ntabwo izaba konfre niba konferense Skol nizabivamo nta masezerano ahari bizagenda amasezerano ya Skol ukuntu ameze Skol yumvikana na Rayon Sport yemeye ko yaguma urumva ifite priorite zayo ku branding ya Rayon Sport ariko bagiye bagena ibyiciro by'abafatanyabikorwa urumva bango ubu ni wowe uri hejuru ariko mu gihe hazaza ugukubye kabiri urumva uzajya munsi ye bivuze ngo ushobora gusanga Skol ivuye mu gatuza ikajya mu mugongo cyangwa ikajya ku kaboko cyangwa ikajya ahandi kuko yo ntacyo nayo bitwara kuko mbeze muri Simba twayivugaga Simba nubwo Jeruti baha amafaranga ariko
ntabwo ahuye na gato n'amafaranga nka Betway ibaha. yarayasanze reka Betway ibaha amafaranga menshi. Urumva? banayasanze Bivuze ngo ntabwo ari menshi kurusha Geruti atagira ukubeshya. Geruti yatanze 17 Betway yatanze niba ari 12. ariko Geruti urumva rero yarahamusanze. ariko ni menshi kuko Geruti ni menshi kuko Geruti yaba arimo gucuruza ibikoresho cyane nicyo atagitinga. ikayagaruza. Ikindi Geruti iri hahantu haba hari za Nike za Adidas. bene hano hejuru rwose. Urumva Simba rimwe yambara Mokola ubwo ni Modeuji ubundi kambara Betway. Sinzi n'abaragabanya amarushanwa mu gatuza. Nabo nta nubwo bashaka cyane gusimbura Skol mu gatuza. Oya ntibishoboka. Ku myenda umuterankunga wasanze ntabwo wamukura. Siyo ntego yabo. Ibi nanjye ubwanjye simbishyigikiye. Siyo ntego yabo. Skol azarangiza 28 bwo azasoza amasezerano ye araguma mu gatuza. Kuko ugiye gukora ayo masezerano nawe aba harimo kubura ubwenge. Umuntu ufitanye amasezerano kugera 28 ni mpamvu Geruti yasanze Betway mu gatuza ka Simba. Ntabwo yapfa kuvaho keretse amasezerano ye arangiye. Nuko ngo nicyo kintu Geruti nabo bategereje. Cyo mbibariza hano ko nzi ko Skol ukuntu imeze kubera kumara igihe kirekire muri Rayon Sport igendera kuri kondisiyo za Skol. Harimo ikintu kimeze nko guteta no kumva bemerewe ibintu byose muri Rayon. Ni akantu gato kabaye. Ndibuke ejo bundi rega bagarikira Rayon Sport yibuza gukora imyitozo mu Nzove. Hari habaye ikisi. Ni naho akantu gato cyane batwaye ibintu bya GM Ma Generation. Byo gutegura igihembo cy'umukinnyi w'ukwezi n'urugero ibyo Skol yarabitwaye ntibisi ibintu biri mu masezerano yayo. Skol akantu gato gatuma yivura nyine kuba nk'umwana yarabitwaye irabyitirira yakongezwa undi yarabitwaye irabyitirira ubwo no kuvuga ngo ahari hari ibyo ukora bitari mu masezerano yayo ariko genda babwiye ngo nyuma ya masezerano rurangiranwa iyo muterankunga ufatika none nicyo kintu Rayon Sport yaburaga. Skol no kuvugwa cyane bizagorana. Ndabibabwiye hano. Ariko Skol hari uko uyu muterankunga agiye kumena imyenda. Zakano Skol igira se. Skol ni abantu beza cyane mu bazi ku brandinga ku my events. Ama events zariyo ku brandinga kuri match. Ni byiza cyane. Ari ama fan zone abantu bafana banyweramo Skol nyine. Skol ishobora kudashininga cyane muri ibyo bintu wenda by'imyenda. Ariko nabo gutegura ikirori kazu. Aho Rayon Sport yakiniye ibyapa byayo abafana banywera bagiriye inama ku muntu umujyanama wa hafi wabo ntibategereze imyaka 2 kwirangira nibicarane na Murenzi bavuga bati twayakubye inshuro 3 twatangaga ejo atazazundi igeze nko ku 500 nibura ku oya 500 ni make ntibishoboka rero yamunye miliyari gusa urumva 500 ese ngo bazajya baca miliyari gusa abakerega bazagumamo Karenzi ntabwo wajya abantu bagwa miliyari gusa ntabwo ibyo Lorenzo avuga ni 500 nayo yagumamo ntabwo umuntu ari buguhe miliyari ngo ndaguhe 500 ngo wa 500 gume mu gatuza birashoboka se ngagende mu gatuza ko nyamure bageze Simba bose ntibari mu gatuza bose bari kandi batanga ibitandukanye. Geruti ntabwo keneye ahantu hanini cyane ntabwo rwose agoranye mu gatuza si ngombwa Skol ikeneye kongera rekavuga ngo mufite Geruti ibaha 700 natwe turazamura dushyire kuri 500 si hame guma ibihumbi se cyangwa miliyoni 500 500 by'amadolari aho nabyo aho sawa saba miliyoni aho turi kumwe miliyoni 700 ngena nikiza ko bavuga miliyoni 500 z'abanyarwanda mpamvu navuze ngo niba utanyumvise Skol yasaba gukuba 3 ayo yatangaga yabigaragaje ko nayo kabiri ni make kugira ngo pezanye n'uyu mushya birasaba ko nawe wongera amafaranga ukamwegera ibitari ibyo Skol muri imyaka 2 agiye guca bugufi Geruti nubwo Skol azaguma mu gatuza natwe tuvuga ku maradiyo n'itangazamakuru tuzatuvuga cyane Geruti ntabwo tuvuga Skol tuvuga udukipe two mu Birigi mu bigi ntabwo ngo abapartners batanga amafaranga menshi cyane kugira ngo ugire amafaranga usinanyana na benshi bagwa duke baramamaza bakajya no ku masogisi haba hari umukiriya ku makabutura hano imbere inyuma ahantu hose ni nk'amakasha bateyeho so rero ntekereza ko niba Rayon ibonye wenda uyiha miliyari ku mwaka y'amanyarwanda n'ibikoresho ntabwo bivuze ngo ubwo ni harabaza bakakwereka uko bangana nawe ukabaha ibingana n'uko bangana niba ufite miliyoni 300 ku mwaka mushyire ku ikabutura hano inyuma mushyire munsi ya nimero umuntu wese umuhaye ibitabo umuhaga package kangana n'ibyo azanye ntabwo abasubiza inyuma uje iyi jezi abantu bangahe reba Geruti ahantu iri hejuru gato ya Betway nere sira chorus ya Modeuji
neretse kara kandix ka Diadora kara kari nako nakajya iruti nako nakajya iruti hano inyuma se ntubona ko Yanga ihamamaza Yanga yamaza hano inyuma kwikora inyuma wakwambaza hano buri wese n'icyo yatanze agomba mu bingana Rayon Sport igira amafaranga menshi Rayon Sport igira miliyari 3 nari mvuze ngo Skol niba bafite abajyanama bazima bitegereza imyaka 2 isigaye reka twivugire ibisharane na uyu munsi twivugire Gerard Skol ngo kubita imfubyi ntayibwiriza kurira ariko bora nanjye kuvuga ngo harakana ashatse kuvuga nanjye kuvuga ngo Rayon abaskwera bava ngo twa pesa upate pesa tanga amafaranga ubona ndi ubu Rayon Sport nta nubwo izirwa ivuga byinshi mu guhamagara abafana mwari mubizi iyi miliyari ya Rayon Sport igiye gutuma n'ubwitabire bw'abafana bwa Rayon Sport niyo mpamvu navuze ni ugukama imbyeyi iyi kampani baravuga urabona mu kwezi kwa 4 hari ubwatsi ngo umupira wo mu Rwanda uko uhagaze ayo makipe ane tugiye gushoramo amafaranga mu myaka 2 ya mbere tuzahomba ariko mu myaka 5 dusinye izajya gushira twarakubye kabiri amafaranga twashoye mu mupira nibwo muzamenya tanga amafaranga ubona ndi nibwo muzamenya tanga amafaranga ubona ndi amupira investment ari izana amafaranga kuko sindamenya batubwiye ko Kiyovu ngo bayihaye ibikoresho bibaye nta mafaranga ari mu Kiyovu ntabwo yazuka turashaka Kiyovu Sport y'umuriro nta kipe bitarimo amafaranga kazo cash baranyobeje ngo Rayon Sport rero ingingo abantu bamenya zatindije gusinya baganiraga mu ibanga rikomeye bamaze amajoro 2 nijoro baraye muri Zaria Court urumva na team ya Gerard niho bashyikiye batashye saa 8 z'ijoro bari mu biganiro babyigaho na Gerard urumva icyo baganiraga gikomeye ni iki rero abareba kwiye kumenya ariko iri hoteli iri ahantu heza aba bantu benshi batari abasaza bakiri batoya ukiva ku kibuga cy'indege abenshi biroroshye kuzajya bahashyikira no kuvuga iki bavugaga ibintu bibiri amasezerano Gerard icyo yavugaga ngo tuzajya tubaha nyuma yuko isezi itangiye tuzajya tubishyura 40% y'amafaranga iminsi 90 nyuma yuko yo gutangira sezo 90 itangira mu kwa 6 Rayon Sport yaba ari kabona amafaranga izayabona mu kwa 9 ntacyo yaba kiri ibyo ntacyo byabibamara yaba ari kera ntiyabona uko igura abakinnyi tranche ya mbere igomba kuza mu kwa 7 tranche ya mbere mu kwa 9 ni kera kwa 7 niho hano mu kwa 6 kwa 7 kwa 7 ni kera shampiyona ikirangira kwa 7 abazaba bagiye kuko ufite amafaranga ahitagura abakinnyi shampiyona ni mu kwa 5 ubwo ufite amafaranga nibo batangira kugura abakinnyi mu kwa 7 abezaba baragiye abezaba babamaze urumva icyo ni kimwe niho impaka zari nyinshi ese nimwadufasha izindi tranche niyo zatinda sibyo niyo zaza mu kwa 12 ariko ya mbere ari mu kwa 6 mbere aze kare mu kwa 6 urumva icyo bakidiskitaho birangira Gerard ishobora kuba ngo yacyemeye ko bagiye mbere yuko bashyira imyenda ku isoko ya Rayon yaseze itaha ko imyenda ijya ku isoko mbere urumva ahandi mu kwa 7 gutyo imyenda iba yagiye hanze bishyushye y'abafana bakagura imyenda yaseze itaha bazaba bamaze gutanga iyo avance tranche ya mbere ku buryo Rayon seze itaha iziyubaka aho niho hari akabazo ka kabiri Rayon Sport yababwiraga iti murasinyana n'ikipe tumanike ibyapa mu kanya itangazamakuru riratumirwa muri Mirikorine sibyo ikipe itahembye ntabwo bibaho ese abafana mu mitima yabo barabakira bati biri kwigumura mu gihe ikipe yabo irimo ivuga ngo sinzi ngo ntibahembye hari icyo bita amizgere mwigaragaze mugire ibintu bituma tubona mukora akantu tubone ko muri seri Sport kababwira ngo mukore geste mushireho tubone ko nimuzane 20%
y'amafaranga ya sezo ya mbere urumva noneho ekipe itegura imitima abafana bategura imitima ya Jairoti ikipe ishaka itike yo gusohoka Karenzi iyo press conference ikiba dushaka uburyo ikipe izasohoka ikipe nto iyo press conference ikiba abareo bakiyumvamo Jairoti ubateze ngo rizabona akantu ka mbere ngo sezitaha Jairoti izaba yagize pop izaba byo yatangiye business cyane ukitangaza kuri kumwe na Rio cyane ko yagiye muri business ko Rio izabona 700 guhera sezitaha miliyari y'amafaranga y'u Rwanda Rio abari bahita bayiyumvamo igira popularity cyane bityo rero ibyo bigomba kuba na Rio hari ikibonye ishyirireho ibone kuri serie niho twari tugeze ibikanje ubwo bunyobwa ibone ko ibirya ku gasnacks ikamonesho udara no humeke rwose abareba bati 20% noneho duhembe kuko ifite ibibazo mwe ntago muzi ibibazo 20% ni ibihumbi $140 amahoteli arayishyuza bagiye barundamo abakinnyi murabyibuka za bihoteli za Gihozo ba Rotifi barishyuza ba Master barishyuza bitwa ba Yudafe bande bose ibirego ni byinshi amadeni ni menshi rero ifikeneye amafaranga urumva kirite z'abakinnyi bahari ntizirishyurwa inyinshi ifite ikibazo cy'amafaranga urumva so n'ubu tuvugana Ray iracyari mu biganiro na Jairoti bya nyuma kuri Hotel de Mille Collines ariko ayo make ya mbere bayemeza aganisha gusinya mu kanya bemeye ko amafaranga azaza mbere ariko twebwe tugira planning turabijetiza amafaranga urumva twebwe tuba dufite budget n'uburyo amafaranga azakorwa biragoye ko uyu munsi twavuga ngo amafaranga yaseze itaha turetanze uyu munsi nta buryo twabisobanura muri company cyokoze aho mbiherukira uyu CEO ngo na boss bari bababwiye bati okay hari utubazo dushobora gukemura twihutirwa two guhembwa utuntu ngo twa 100 miliyoni two twadukemura salere ebyiri utuntu ngo twa miliyoni 100 kwa mbere no kwa kabiri utuntu twa miliyoni 100 twadukemura ibyo rero abantu barimo bandika si ibyo batayobya abafana ba Rayon biriya bintu niyo proposal Rayon Sport yasabaga banditse nguki banditse ngo 700 ngo bakimara gusinya si ibyo Rayon Sport yarababwiye ngo byashoboka ko urumva twabona 20% urumva iyo bije yose y'imyaka 5 tukimara gusinya ni 20% y'imyaka 5 niyo rero yasabye mbere yari bije y'imyaka 5 mwaye mufate bije y'imyaka 5 si miliyoni 3 n'igice z'amadolari 20% yayo dukeneye 20% yayo urumva ubwo ni miliyoni 700,000 by'amadolari noneho twe twubaka ikipe iyo myaka yose izaba donc duci muri by'ingenzi bihute dushyireho fondasiyo ekipe ive ku rwego rumwe ijye ku rundi urumva ariko Jairoti ibyo yavuze ko bidashoboka nayo inyungu irayibara mu myaka myinshi so ntiyatangira rimwe amafaranga bazagenda sezo kuri sezo abanditse 700 bashaka kuba bumvise nabi ya 70 bavuze ko bavuga ati okay jewe bitari muri company turakura amafaranga ku ruhande ko twitatekereza mu yindi hangere ko ingamba z'ubwirinzi zikarenzi kuki atari ukugira ngo bavaneho inkuru ivuga ngo amafaranga ya Jairoti manda y'inzu wacu birashaka kuyakoresha hakiri kare yarye hakiri kare abazaza basange barayamazeyo kuki atabari integuza yo ariko 20% abasigaye 80 ni menshi ariko ni menshi amasezerano atanatangira bari menshi cyane babaye miliyoni magana ngahe harya ubwo ni miliyari miliyari muri 3,500 abadashize abari menshi ntabwo ari amafaranga make ntabwo ari 3,500 izo ni z'amadolari nyine urumva ni miliyoni miliyari 5 muri miliyari 5 ufashemo imwe habura amezi angahe nk'atanu ngo sezo ngo amasezerano atangire kuki ibyo batabikora ngo guteguza bavuga ngo murebe barashaka kuyaryamo hakiri kare ko yaba ari menshi
ntabwo wafata miliyari ngo ubone kugira ngo usoze sezo. igihari ni kimwe Rayon Sport abafana bayo babimenye icyo gihe rutiyemeye nacyo kitari buve kuri konte za kampani ni uko bitinze ni ibipfunsi 10% 10 y'umwaka y'ibihumbi 700 ubwo ni Ibihumbi 70. ubwo ni 70 by'amadolari ikaba miliyoni 100 salere ebyiri zaba zikemura utubazo salere twihutirwa yo kwa mbere no kwa kabiri. cyangwa se wenda yose bahita bayahemba Yaba salary ibibazo rimwe. byinshi bafite Yaba Bahemba. na salary imwe no Yaba kwishyura salary imwe no abishyuza Noneho imyenda no kugarura ariko morale undi mu kigo. mushahara nawe ukaza vuba undi mushahara ukaza vuba urumva icyo gihe bazaba bari gushakisha noneho ukurikira batuje cyane erega bafite mwatsi y'umushahara uva muri Skol genda bateguje ngo Rayon Sport igiye gukomera ndabibateguje bizaba ari umuriro hatageze ijwi ry'urangurura mu butabire oya nta jwi umunota wa nyuma bagomba ko byanze. oya ijwi najye anyway nibyo barwanaga nabyo kugira ngo bibe ibanga bagire basinye ariko nyine ni inkuru nziza pe ubu haje amakuru meza muri Rayon Sport ni amakuru meza kandi amakuru meza azana kandi umusaruro bitarenze muri uku kwezi Rayon Sport irasinye n'ibindi bigo bibiri hano byo mu Rwanda by'ibihugu byamaze Nabyo bitanga kumvikana amafaranga. byamaze kumvikana ese batanga ku iki mikoranire none se barasinya iki harimo nkangahe ibyo bintu ariko tubigire Harimo clear hatarimo ibintu ngo ibikoresho ngo ibiki n'ibiki ibyo bintu bitwara ibikoresho amafaranga ubizana ahari Ibikoresho bazana bihari. n'ibindi ubizana Oya, bahita ushobora bisinya gusanga nta kibazo cyo mu Rwanda cyavuga ibikoresho oya ibigo Sport zicuruza inyanya. by'ubucuruzi akenshi ushobora gusanga niba ari banki ikubwiye iti uzatuzanira wenda tuzaguhaya iki gice utuzanira abakiriya bafungura Cyangwa se nta kintu urugero niba ari kuri- banki cyangwa se nta bafungura kintu amakonti sibyo nawe uzatuzanira abakiriya turaguha miliyoni 200 ku mwaka ariko amafaranga ya Giroud azace kuri konti yacu yo muri banki oya yacu. si iki oya abafana turaguha miliyari wenda sibyo ariko tuzajya tuguha 500 nka kashi